bimenyetso byagaragaza ko sasa uyu munsi uzavamo umukire. Uyu munsi ushobora kuba ukennye nta mafaranga ufite, ariko wibaza ati se ubundi iherezo ryanjye ni rihe? Ubundi ariko n'abantu tujya dutekereza ahazaza hacu tukavuga tutse nyuma y'imyaka 3 cyangwa nyuma y'imyaka 4 ndaba ndi muntu ki, ariko ibi bimenyetso nusanga ubifite, ibimenyetso nusanga ubifite, uzavamo umuherwe wakataraboneka na Bill Gates uzamuyobora. Ibi bimenyetso nusanga ubifite inshuti yanjye, inshuti y'Imana, ibi bimenyetso ngiye kuba nakubwira, uzavamo umukire udasanzwe kandi uzatunga za miliyari, uzatunga amafaranga menshi cyane. Ibintu nubyibonaho ngiye kuba nakora liste y'ibintu bigera ku 10. Uyu munsi nusanga ibyo bimenyetso bifite, ibyo bimenyetso nusanga ubifite, uzavamo umukire wakataraboneka. Ibimenyetso ngiye kubereka bigaragaza umuntu uzaba umukire, none nzabakorera n'indi liste y'ibimenyetso ukabona ugasanga yuko uzabimbwa, uzavamo umuntu nyine w'akanyamaswa kamuka. Ni ibintu bigera ku 10 nabakusanyirije. Ibi ni ibintu bigaragaza ko uzavamo umuntu uzatunga akayabo kataraboneka. Icya mbere ndakubita mbangura nirukanka cyane kubera ko ari film ngiye kuba nakora. Sasa ku ruhande mva amagambo yitonze kugira umve iki kintu n'ubu gikora uzava mu kiro kataraboneka. Niba ukunda gukora nuko utagira ubunebwe, ubone gukora nibwo bukungu bwa mbere, gukora nibwo bukungu bwa mbere, ugakora pe nibwo bukungu bwa mbere. Ntugire ubunebwe, ukora cyane kandi ukora ibintu bifite intego, kandi ntusuzugura akazi akariko kose. Icyo ni ikimenyetso cya mbere. Iki cyo wenda abantu benshi ndabasanga basanzwe bakizi, hari ibyo bivuze gusanga utari usanzwe uzi. Kandi ikindi usabwa kugira intego, kandi intego zisobanutse. Hari abagira intego mbi, urumva usanga gifite intego yo kugira ute, ugasanga kimeze nk'igikomangira amageragere, urumva. Hari intego ugira zikakubera mbi, ariko hari intego ugira ugasanga ufite intego mbi cyane, urumva, zaguteza imikasiro zongeye bwose. Kandi ugomba kumenya icyo ushaka kugeraho, kandi urabizi neza kuko nta kintu umutima ushaka, ugatekereza icyo ugomba kwasha kuhageraho. Kandi mu Kinyarwanda, Abanyarwanda bacu baravuga ati nta kinanira umutima ushaka. Icyo umutima cyose ushaka ukigeraho. Ni Imana ubwo yibona ukuntu abantu baremye bashatse kuvuga bati bashaka kuzayigeraho. Imana yirabona ati aba bantu bahuje ururimi kandi bahuje umutima, ikintu cyose bashobora kuba bakigeraho. Icyo gihe niyo nkomoko y'indimi, nibo bubatse umunara w'i Babeli. Byose murabizi, muzabise mu ntangiriro, ayo mateka nayo nzayababwira. Kugira intego, kumenya icyo ushaka, kugira umutima ushaka, kandi kwizirika ku kintu ushaka kuhageraho, ntugacike intege. Icyo ni icya kabiri kivuye mu nzira. Kandi ikindi kibabaza cyane cya gatatu kiragira kiti, ubundi ahantu niho abantu benshi bapfira. Ushobora no gutunza amafaranga menshi cyane, ariko akayoyoka kubera iki kintu cya gatatu ntacyo ugira, ntabwo ari impano yawe, urumva. Meze nka mbirikanye kazungu, ubona udufaranga miru. Birababaza cyane, ugasanga ubona uduceri, agahumba ubonye urakanywereye, niho none n'inzangwa za make, biteye agahinda. Iki kintu cya gatatu noneho sasa niho abantu benshi bakunda kuba bagwa. Ushobora gutunza za miliyoni na za miliyari, ari ikintu cya gatatu utabasha ko wakijana cyangwa kimwe ari impano yawe. Iki kintu sasa gipfira abantu benshi bagiye bakigwaho. Hari abagiye batunga amafaranga menshi cyane, uyu munsi bari kumbwira ngo wamaye senyisa, kandi bari bafite amafaranga menshi cyane, bafite akayabo, urumva. Bafite icyo bita amafaranga menshi cyane. Uri basangira kugiro bibelelo right. Iki kintu ni ukubika amafaranga no gucunga neza. Ako kantu gucunga neza amafaranga, kudasisagura. Yizamukiye gusa mu mujyi, ugeze downtown, nta gahunda wari ufite kugura ipantaro, uyiguze itari mu ngenzi kandi nacyo kwambara wabuze. Icyo gihe uguze bidakenewe, icyo gihe babyita gusisagura. Kandi ikindi kintu, ntago umuntu ushaka kugira ngo umukire ntago abeshweho n'ibyo yinjiza gusa. Oya,
ntago abeshwaho n'ibyo yinjiza gusa. Kandi ikindi kintu amenya gushora, kandi akabasha no kuba yamenya kujera ya nyungu yungutse. Agomba kumenya kubika ndetse no gushora. Twigire ku cya kane. Ubwo nyine ndabasaba kudasesagura, kutagura ibintu bitari muri gahunda. Ibyo ni abagore bakunda kuba babigira, kugura ibintu bitari muri gahunda. Kandi agomba guhora yiga. Agomba guhora yiga, icyo ni cya kane. Kwiga. Kaze mbese sengure neza. Kwiga ndetse no kwiteza imbere. Kwiteza imbere. Kandi uwo muntu akeneye guhora amenya ibintu bishyashya. Akamenya ibigezweho. Ibishyashya. Baryo ushaka kuzana imyenda y'impu kandi yarataye agaciro itakigezweho. Ugomba kumenya ibiki ukajyana n'ibyo ngibyo bigezweho kuko nibyo abantu bakeneye. Kwiga ubucuruzi, ikoranabuhanga, dore uyu munsi ikoranabuhanga uyu munsi niryo ridutunze. Ukamenya ubucuruzi, ukamenya ibintu bigezweho. Ikoranabuhanga ukajyana n'iyo version. Ahango uri mu byahise analogue. Twihute twigire no ku cya gatanu. Kandi icyo kintu cya gatatu kirati kwihangana kandi no gutacika intege. Harabahura n'ibibazo ugasanga umuntu ahuye n'impanuka ikamubera igihombo kidasanzwe, ugasanga acitse intege, ugasanga ubuzima bwose abayeho yicuza ati man byagenze gute. Icyabaye kiba cyabaye, kandi icyo utagarura kirika kigende, aho gushikama kucyo ufite uyu munsi. Ukunga cika intege, ukumva ko ibintu byarangiye, ukumva ko isi yakugwiriye. Ako kantu ukiteho, ntugacike intege nshuti y'Imana. Kandi birashoboka guhura n'ibibazo, ugahura n'imikasiro pe, birashoboka. Imikasiro ni imyaku, kasi bikomoka kuri kasi n'umwaku. Ugahura n'ibibazo, ugahura n'umwaku bidasanzwe. Ibyo bibazo ntibikaguca intege. Ubundi ibyo bibazo ahubwo bizakubera amasomo. Ibyo bibazo bizakubera amasomo. Kandi ikindi giye kuba nababwira, ubwo cyane cyane ahangaha biraza kuza gukirira abashoramari. Nibo bari buze kumva vuba aka kantu. Gufata ibyemezo byihuse kandi kwemera risk. Kumurimo kuba wafata risk. Gufata risk ubundi. Abantu bafata risk bakunda kugira amafaranga. Nanjye mfata risk. Nkashora nka miliyari. Urumva? Ufata risk mister. Kandi kantu ka mbere, ibyo byose no bikora ariko udafite discipline byose bizabikiriza abazero. Icyambere ni discipline.